Umusaza. Banza Iyo ubona witonde. umusaza nkawe, Umusaza nyine, umusaza nyine. Ukaza gufata umwana nk'uyu nguyu, ngo nta kibazo afite mu mutwe. Tuza, umusaza nyine. Suni muri Barata gutiki. baby. Burawe Icyana bro. kiravuga ibaze. Ndakubise amahari, bro. It is not Igbo. If you tell me, We. Dore mwaciriye n'amarira. Ziciye se ko nizo bana naho ndi buzungure ongera kwigira umwana mwana. I'm not here, you speak loud. Eh? As I'm not here, you speak loud. Turashize, urabona atari satani. Imwe mbi rebera none ndagapfa iki gihe. Mbwira nyine. Mfite umwana nereta man, ariko iyo murebye mbona ari indaya kabisa. Ase petit frère, nkawe utereta umwana ngo uzawumaze iki? Reba nk'ibi shati uba wambaye, wumva uzafite umwana? Ariko aya mashati nambaye ntabwo byambuza kuba natereta umwana, bro, sibyo se? Oya, abakobwa bo muri izi minsi ntabwo boroshye, basigaye bakeneye ibiceri. Gusa uzereka ute umwana ko ufite ibiceri? Ibiceri ariko birashakwa man. Niyo watereta umwana nta kintu ufite, byonyine iyo umufite nyine biba na ngombwa ko washaka ibiceri. Petit frère, njye reka mubwire, naterese rimwe umukobwa arambabaza, ariko sinzongera gutereta, je ne sais pas, ibyo ni ibintu nihanye burundu. None se nimba waraterese bro akakwanga, ariko nyine ntabwo bivuze ko njyewe ntatereta. Aha, gute se utanyumva? Yego ndi muto kuri wowe, ariko ntabwo byambuza kuba natereta. Eh, ugomba kumva inama Ariko zanjye. nyine nuko ijyewe icyo nzi cyo nuko mbona nanjye bigiye kunanira nkabivamo nk'uko wowe wabivuyemo. Ese iki cyo Kubuza hagati y'abantu. Kubuza wivanga hagati y'abantu utazi ibiganiro bari. Nk'ubu iyo wicara hano hirya nicyo wakicara hirya. Ah, petit frère, iki cya petit frère jya ucyigisha, dore niwo gikurikira, jya ucyigisha cyumva. Nkubaje kwicara hagati atareba hano iryanjye ko ari umwanya, njye nimba ndi kuganira na grand frère. Erega mwibuke ko nyine njyewe ugomba no kwicara njye ndi hariya. muto wanyu, mba ngomba kubajyamo hagati. Hagati gute se? You be mumu. Hagati gute? Uba ugomba kuza ukicara hano hirya yanjye tukaganira ibyo tugana, ariko Njye nicara hano ni toilette, muzajya muza uko mwinjiyemo muri nyawo, uko mwinjiyemo muri njye mba ngomba kwicara hano. Ubwo twe kuba twinjiye hagati turi mbese twe twebwe turi nka turi toilette, wowe uri Turi imitambiko yawe ugomba kuza ukicaraho. Okay bro, uyu nguyu mwihorere, ntari reka twiganire ibyacu. Reka tukiyore, n'ubundi iki nicyo gitonya. Ese bari bro, ubu uriya mukobwa akananiye nawe, ibyo bintu by'urukundo ko ubizi ko wabigiyemo bikakunanira, ese urugo rwacu ni inyatsi rwagize, ni iki? Ase reka mbanze ngubaze, ubona wowe uberewe no gushaka umugore cyangwa gukundana n'umukobwa, ahubwo wowe bagatunganye n'itungo, ugatungana nk'ihene, wenda ugakundana n'ihene cyangwa ingurube? Narakubwiye gukiranuka. Uranyunganiye. Akunganiye iki? Naravugaga nibyo. Akunganiye iki? Wari bwabone Uri muto, urakundana kubera iki? Ubwo se wari bwabone agakima kari kubyina mu ishyamba? Nkawe uravuga iki? Uyu nguyu ureba neza. Nakubwiye ngo ntukacyanuke, kumurikira ntabwo bivuze yuko wajya ucyanuka. Wagira ngo ni agakima kari mu ishyamba kari kunywa itabi n'igikoma kari. Nabwiye ngo ntukanke. Petit frère, gutukana Garafesi, gutyo ubyumva? ntabwo birimo. Ubu ninyikubita mukanya kirabakirira kandi Amezi niyikubita amahane yanyu kirakirira. nambara yanyu kuyikiza ntabwo biba Wajya byoroshye. urabikureba, uraje cyane hagati turakwihoreye, none nanjye no kwivugira utangiye. Ariko ibyo avuze byari byo, ariko reka tubyirengagize, wowe tuza tegereza, ibyo ngibyo ntabwo bikureba. Njye nari ndi kukwibwira ni Komeza unyibwire story nari ndi twumve. kukwibwira ni umukobwa turi gukundana agiye kunanira kuko nawe yakunaniye ibintu byo gukundana, ndumva ngiye kubivamo kandi urugo rwacu ndabona rufite inyatsi. Ntabwo se rwabura kukunanira gute? Ni gute ujya guhaha akanusu k'ibirayi muri bukaryo muri abantu 15, ubwo mama wawe, papa wawe n'abakobwa bose bandi tuvugana? Ntabwo biryaho se? Njyewe Ntabwo biryaho? Nyine urumva, njyewe buriya yonje ngasanga ni ikirayi kimwe cyasigaye, tugahita Nyine- tugisaturamo kane, nkahita mperezaho ka kana kawe Petit frère, gatonya. Nawe wikabya, kane ikirayi kimwe wagisaturamo kane bigakunda? None se urabona yarasonga waba kugira ngo byagenze gutya? Si umwumva, reka uno mwana mwihorere. Urajya kuvanga icyayi tukigabanamo kane, ikirayi wakigabanamo n'abantu inshuro enye zose? Nyine buri wese atwara agapande, agapande, agapande. Erega uyu nguyu yaracyari umwana, petit frère mutonya. Bro, reka Nubwo mwihorere. aracyari Reka umwana, mwihorere, reka akeneye mwihorere. Njyewe reka njye kwirebera chérie wanjye, nubwo yananiye, ariko reka njye gupfa kumureba, wenda nzaguma nguraguze ndebe ko. Aho kugira ngo urarebe, uri mu bizama wo gusubiramo amasomo, urimo uraza. Mwihorera, aguma amanga. Erega n'ubundi kiriya cyakundanye Witerera mu bintu by'abakuru kandi cyakundanye n'indaya cyo gifite indaya yitwaga Mukandori, yaraye ipfumye. Indaya se kandi? Yicaye cyo ifite imyaka 70 yanywaga n'itabi. Turashize. Kirirwaga kijya kuyisura buri mu gitondo na nimugoroba na isaha zose kikirirwa, niyo mpamvu ubona buri Ese ko wabaga agiye ku ishuri, wabaga wabibabwirwaga n'iki? None se aho ku ishuri aho najyaga sinacaga ku nzu y'uwo mukobwa Ande witwa wowe Mukandori. nawe Umukecuru. ntabwo njya nkushimanga. Ni agakecuru kavuyemo amenyo karya n'ubugoro. Wakamenye gute wowe kuba wahoze ku ishuri, ko nzi kuva hano vyagutwara ku ishuri ugaruka? Nyine urumva, njyewe nabacagaho ku nzu y'uwo mukecuru nayicagaho, nkahita numva kiri kuvugiramo. Narunguruka buriya nkagenda nkahita medita ku kantu k'agati nimero gutya, nkabona gisohotsemo kibundabunda, wagira ngo ni ikigera. Ariko sha, wajyana uri ikirara nawe. Oya, njye buriya mba naramufashe. Buriya aba yakwigiza umwana mwiza, ariko buriya nta. None hari n'akandi kitwaga Kanyonyomba. Kanyonyomba we yarananutse, afite amaguru angana nk'imisigati. Ese ubundi wagiye gusubira mu masomo, ko muri mu bizamuka ukamenya ibyo Oya, buriya erega njye mfite ubwenge karemano, ubwenge bwanjye burimo mo imbere, nta mpamvu yo kujya nsubira mu masomo. Ese ubundi ninde wavuga ko kwiga buri munsi ariko gutsinda? Ikibazo cyawe ni uko ngo iyo ugiye ku ishuri kureba uwo wabaye, ngo uhera ku banyuma, kuva hasi kuzamuka, kuva hasi mu banyuma uzamuka, niwo mwanya wawe uba wabaye. Erega nyine urumva shani karamfurika mubwire. Ko umuntu agomba kuva ku mwanya wa mbere amanuka, wowe ugaturuka mu banyuma hasi ureba Erega ngo ubwenge bw'abantu ntabwo wabona wabaye haburaho batatu ngo banyuma ugaserebura. Ibyo bintu njya byumva kandi bivuye ntabyaza. Sawa, ntari karamfura ko nyine. Aha, urabura kujya kwiga. Kanigendera, ukomeze unywe ayo mazi, wagira ngo harimo urumuri. Ibyana by'iki gihe byabaye igihe hari ikitonya hari No be juju be that. Ko nakumenye? Ubu se ntabwo uri amaso yawe ari kuguha? Wapi. Ugomba kumenya neza neza ruzungu Amerika. Chéri, ndarota cyangwa? Ariko n'ubundi wowe usanzwe urota. Uyu ninde? Udashinzwe kumenya. Uyu ni chéri wawe? Ninde? Ni iki ni iki cyawe? Agasaza kigize agasore. Ubundi amaso nimba atamuha, n'ubwonko bwiwe ntabwo bumuha. Nawe ryari mupfana iki? Ntabwo Mupfana ndi iki? Muziranye iki? Muri make mu Umva rero, umva, gabanya amagambo, uvuga menshi siko iyo kuyamara. ubona uwo musaza Banza iyo ubona uwo witonde. musaza nkawe, Umusaza nyizo, umusaza nyizo. Ukaza kuba umwana nk'uyu ngubu ngo ubona nta kibazo ufite mu mutwe. Tuza, umusaza nyizo. Sune muri Barata gutiki. baby. Burawe Icyana bro. kiravuga ibaze. Bisa n'aho ari bro. It is not you. Dore mwanciriye n'amarira. Yazikiye se ko nizo mvana ntabwo ndi buzungure kongera kwigira umwana mwana. I'm not here, you speak loud. As I'm not here, you speak loud. Turashize, urabona atari satani. Imwe mbi rebera none ndagapfa iki gihe. Bwira nyine, bwira ubundi nanjye ndekure, ngaho ndekure, tujye tubiri njyewe nawe turapima intete zanjye, ariko urazangiza. Ihangane ako niwo ubiteye nese mwana, wenda gusanga n'umukobwa mani wanjye urimo uramutereta wigize chéri we. None se uramutereta waramubyaye? Nanjye ndi umusore rega, ngomba kumutereta nkamugira Jya ubanza ubaze nimba afite chéri we cyangwa Nawe ujya ubanza mbere yuko ubaze. ujya kumubaza. Jye se wigeze ubanza ukambaza nimba ndi chéri we? Reka mbanze ndebe akamuze kanjye. Banza ukarebe, tuganire. Uyu nguyu aragutereta se? Ese undi ko ndibona muri kurwana, muri gutiki? Turapfa wowe. Mupfamo iki? Uteretwa n'abantu bangahe hano? Uteretwa n'abantu bangahe? Ese ubundi mwagiye? Ase wajya ubwiza umuntu ukuri mani, wajya ubwiza umuntu ukuri akamenya ukuri kwa nyako, Wumva pana nkubeshya, kumubeshya. ndakubeshya. Uyu ninde? Ni cyawe? Nakubwiye ngo mubaze, sinzi impamvu utari kunyumva. Mupfana iki? Ariko chéri, nta n'impamvu yo kuba yambaza byinshi. Chéri. Ahubwo wowe ukwiye kuhita umubwiza ukuri. Chéri wawe, njye ndi Nawe cyawe. Chéri wanjye. Njye ndi okay, turi babiri tugutereta. Umva, uyu nguyu ni inshuti yanjye duhuye, ahubwo wowe kubera iki uza mugahita mufatana murwana utambaje n'impamvu twahoberanaga? Ese umuntu w'inshuti bisanzwe muhoberana kuriya mugana n'utubizo? Nese duhanye twahoberanye bisanzwe nk'umuntu w'inshuti. Tutabimbwiye mugihura se? Ese usanze- Tutabimbwiye ubwo se wewe None se wowe kutabimbwiye? kuki waje utambaza ngo kubera iki muri guhoberana, muziranye he? Kubera ko ngukunda cyane, mba numva nta wundi muntu waguhobera. Oya, ibyo Ahubwo byo sinzi gukora impamvu ntabwo ibyo ari yaza. sawa. Muri inshuti bisanzwe. Mukaza murwana se? Nta muntu mba nshaka kuguhobera, nta n'umuntu mba nshaka kugukoraho uretse njyewe gusa. Ujye ubasuhuza mu ntoki, ntugahobere umuntu. Niyo mpamvu umuntu wese uzajya usanga duhuye uzajya ufata mukarwana. Nta namwishe, ariko njyewe nkajya Ari sawa. Jya ubasuhuza mu ntoki, umuhobero wawe ni uwanjye, ni njye ugomba kujya uhobera ukanama nawe. Umva aha, itonde rero, wabyumvishe? Njyewe mfite amaraso akundwa sha, ni ukuvuga ngo ngenda cyari wese ndi mushyashya mbese mu maraso. Amaraso akundwa ku buryo baguha. Noneho umusaza ni so wasize mu rugo aryamye. Umusaza ni nyoko wakubyaye umaze gusaza, amaze gucecura, urumva? Inshuti. Noneho banza Inshuti urebe yawe. n'ibyo bishati wambaye, wagira ngo ni Mbese uri padiri. kubona wishyize ubanana mu mutwe, ukumva ko nyine wabaye umusore, ukumva ko wantwara chérie wanjye. Kutubandana wadukura he? Ukumva ko wamutwara. Wadukura he? Ngenda cyari wese. Ariko ujye umenya ko muri inshuti. Ibyo Ibyo byose, ibyo byose wivugisha, Umva, ibyo byose wivugisha, umenye ko Mureke gushaka. Emi uri chérie wanjye, ni inshuti yanjye. Yes. None se amagambo arimo arambwira, Inshuti ivamo iki? amagambo arimo arambwira, Inshuti ivamo iki? ariko Umva impamvu. Amagambo arimo arambwira, urumva ari kuyambwira nk'inshuti yawe cyangwa kuyambwira nka chérie wawe? Umva nyine. Nimba Tuza, Tina afite gahunda yo tuza, kugutwara. Tuza, ndamutwara da. Umva, tuza, inshuti ivamo iki? Banza wumva amatwi yawe, nta kintu akubwira. Icya mbere cyo nakubwiye ko ari inshuti yanjye, nakubwiye ko ari chérie wanjye. Uyu muntu mugendera. Ako kantu rata wakumvisha. Nakumvishe ko kuba mwembi nyine murashaka kujya mu rukundo. Cyane rwose. Urashaka nyine we kuba Shaho, shaho. Chérie, ntugafate ibintu ngo ubikomeze, ngo ubigire sérieux. Wewe Ikibazo nakubwiraga. Ibara agasaza k'uruhara rumeze nk'urwasagasa. Uyu ngo ni inshuti ye, ariko urabizi ko njye nta muntu ujya umvugamo. Uyu ngo ni, nari nzi ko ari chérie we, none ngo uyu ngo ni inshuti ye. Impamvu bagukuyemo wowe ntabwo uri kubyumva. Wambaye inifomu nk'umuntu ugiye ku ishuri. We n'uyu mu wa mbere primaire. Ni agasaza k'uruhara, urarubona? Izuba ryatsemo, wakireba ni nk'ikirori. Nk'ikirori. Ariko urabona ngo yantwara chérie wanjye, riba chérie wanjye, ariko banza umurebe, uramubona? Urabona uyu musaza yamuha. Hanyuma bigenze bite? Njyewe nari nzi ko agiye kumutwara, ariko nsanze ngo ari inshuti ye Ariko bisanzwe. wumva, uyu ni chérie wawe kari kuguhindukiza nk'umwenda se uyu uri kugurisha. Ni chérie we, ni chérie we. Njye nakubwiye ngo ntugafate. Reka nkubwire. Utu dusaza. Ikibazo ni uyu musaza, uyu musaza niwe ufite ikibazo. Umva pa, utu dusaza. Burya rero Tubona gutya utwo muri 70. Gusara ni ugushishikara. Badufite ya mitoma ya za ndirimbo zo muri ba Kamariza. Kuri Iyi mitoma- igitego. None aka gasaza. Ubwitonzi Ubugwaneza nibyo bikura. Iyo mitoma yarangiranye n'igihe cyayo. Iyo ngiyo uzayishyire b'abakecuru. Twara umwana. Ubwitonzi, Abakecuru mu ubwitonzi, aritonda, aritonda uyu nguyu. Iyo myumvire, ngo petit frère, ntuzongere kumenyera amana. N'umwana aba yabibonye yuko Abibona ate se? Abibona. Njyewe Uriya nkiri ni umwana, muto. uriya ni umwana, ntabwo Wowe washarije ibintu mu nda ya nyoko, genda. Ibintu by'inkundo ntabwo abizi. Twigendere rata pe. Mu gihe Twigendere, uyu nguyu mureke. Yavuze ko utari Nuri inshuti muri yanjye. inshuti bisanzwe. Nimba uri inshuti yanjye rero, ugomba kumva ibyo nkubwira. Uyu nguyu ubugambo bwiwe. Yumvira inshuti, areke kumvira chérie. Mwumva? Yumvira inshuti. Reka Yumvira parapara inshuti. mwana, reka parapara, ubugambo bwiwe ntacyo bwakumarira. Arakumariza None se iki? ushaje wamumaze? Wumva, icya mbere Uyu nguyu ni chérie. nanza tunga. Kandi Chérie. wowe ni inshuti yanjye. Njye ni Ahubwo inshuti muri hagati yawe nziza. nawe nimwumvikane, mwe kujya muhora muterana amagambo. Kumvikane se? Ahubwo ninongera kubona umwikoresha, tuzaserera. Itonde, ariko itonde. Tuzaserera, mbaye mbikubwiye. Kuki uri guhubuka nka voka ihiye Kandi cyangwa umuneke wahiriye ikindi nawe. mu rutoki? Mu nshuti wumva ufite, mu nshuti zose wumva ufite, ntabwo ushaka. Mbese ushaka kunshaka? Uzigabanye. Nyumvire nawe nyine, uyu nguyu araguca kuri nyoko cyangwa kuri no kuri barumuna wawe, arabagucaho pe. Urumva se nawe utekereje neza, eh? Urumva uyu muntu hari ubuchérie bumurimo? Petit frère yambwiraga we nakuriye ni yanjye he, nakuriye ni yanjye he, reka nakurekana n'ingende kwanza. Ntabwo ntuzongere no kugumana n'aka gasaza kajya. Hoshi, ugenda kararukanya, genda kararukanya, twigendere rata chérie. Petit frère, bite se kwa ruje mu mafesi? None byagenze bite kugira ngo winjire wikubise gutya? Suza mukobwa nakubwiraga se? Eh. Uzi ibintu ankoreye? Genze bite se? Sinambwiye ko ngiye kumureba? Eh. Nsanze mu muhanda ari kumwe n'agasaza ka screen head k'amafu. Petit frère wo nkubwira Ka fake. rwose. Ese ino shati wagira ngo niyo muri primaire? Urumva umukobwa wabwa niki? Abakobwa b'iyi minsi bakeneye ikintu bita amafaranga. None se ishati n'itereta mwana? Yego, si iterete, icyo gisaza wabona gifite amafaranga. Amafaranga tubyibure. None ntabwo uzi ikintu kimbayeho. Eh. Kanyusi. Kanyusi, kanyusi. Petit frère. Cya petit frère. Arambonye mana, asanze ari gusaranya mu muhanda. Ahubwo noneho sindi hano, sinzi ko nzajya mpumeka, nzajya ndyamana arambonye. Eh. Umeze nk'ubite. None se petit frère, narakubwiye, ariko uriya mu petit frère tugomba kubanza tukamukosora. Ikibi cyiyitira mu bintu atazi. Ariko yarakubwiye Kizwe cyane. Kuba ndi guca inyuma na chérie wanjye, nawe agize kuza amuhitiramo, noneho sinzi n'ibigambo avuze by'iki, ahubwo noneho ibibazo biri. Ikibazo ntabwo ari petit frère, ahubwo ikibazo bagutwaye chérie. None se petit frère niwe utumye bamugutwara, cyangwa ikibazo ni uko? Buriya amagambo niyo mabi, iyo atagira ntari buzamenye uko mbyitwaramo. Gira ujye kureba ko wajya no kureba viye, sinzi ngo yararimo arangushaka, sinzi ikintu mushaka ko Ujye muvuga. gushakira ujyeyo man, njye ntabwo ndi bujyeyo man. Ese petit frère, kubera ko wanze ko, kubera ko umukobwa agusuzuguye, nicyo gitumye utajya kumva viye? Ibyo ntabwo ibyo bya viye nawe ujye mubivugane. Njyewe ubu ngubu gahunda zihindutse, ngiye kwiryamira man, ngiye kwirya nakanya, sinazi umubwire ko ntari yarangagiye. Mwese ntaribi murahangana, ndaribi ndabakiza induru yanyu. Oya, nta kibazo, njye simari man, umubwire ko ntahari. Sawa, ntaribi, reka njye kumva viye. Ubwo ngubwo ndi no kubona amamagaye.